Reka nongere ngusuhuze ukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi. Muri make ni ibibazo biteye ubwoba, aho rwose umusore n'umukobwa bapanze ubukwe ariko byari bimaze igihe babupanze, bavuga ko bazabukora ku munsi wa Saint Valentin. Mu by'ukuri uyu musore baramwita Mbarushimana, uyu mukobwa bamwita Mukeshimana. Mu by'ukuri icyakurikiyeho namwe murakibonera, ni uko bakodesheje tagisi bajya mu bukwe hamwe n'abaherekeza, hanyuma bageze mu nzira icyakurikiyeho namwe murakibona. Ni uko bakoze impanuka iteye ubwoba, bari mu modoka ya tagisi. Mu by'ukuri uyu mukobwa ni ibintu byamubayeho ni agahomamunwa, kuko we yagerageje gucika umutwe, umugabo we apfa nta kintu akomeretseho. Mu by'ukuri uyu mukobwa ikirahuri cyamukase, umutwe uracika, noneho mu by'ukuri yapfuye yumva. Umusore we usibye ko imodoka yamukandamije iramukanda, hanyuma aza kuba yitaba Imana. Mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba cyane kumva iyi nkuru, ariko ibintu byasubiwemo. Mu by'ukuri bari gushinja umuntu ko ari we waba wabiteye. Ese koko nibyo? Ese koko impanuka ntizibaho? Ariko natwe turi kubihuza twati ese iminsi yose bari bagiye mu modoka, bikaza kuba byabagendera gutya kuri uyu munsi mukuru wa Saint Valentin, ese koko buriya nta muntu waba wabigizemo uruhare? Nyamaze iyo umugeni asezeranye nta muntu uba umwishimiye pe, sinakubeshya. Baba bagenzi be cyangwa se n'inshuti ze, nta muntu uba umwishimiye. Mu by'ukuri yego ntabwo twabishinja ko ari we waba wateye iyo mpanuka, ariko nabyo twabigarukaho. Mu by'ukuri hapfuyemo abantu babiri gusa, ari we uyu mukobwa n'uyu musore bapfuye ku munsi wa Saint Valentin. Uri kumva ko ni ibintu biteye ubwoba. Ariko guys, reka mbibwire gato, buriya mujya mwibaza mukavuga ngo duhura n'ibibazo ibiki n'ibiki, buriya mwe ntabwo muzi abantu bahura n'ibibazo. Ibaze kuba wateguye ubukwe, watumiye abantu bose, watwereje ibiki n'ibiki, wakamye inzoga, abantu bategereje abageni, ukumva inkuru mbi ngo bapfuye, bakoze impanuka mu nzira barapfa. Ese koko ngaho mva ibyo bintu, ese buriya ababyeyi babo bari bateguye ubwo bukwe ubu bameze gute? Buriya we kujya uvuga ngo ufite ibibazo, ibibazo biri aho biri, ahubwo wowe ushima Imana kudahura n'ibibazo biremereye. Mu by'ukuri icyo ngicyo nicyo nari nkubwiye. Ariko bagerageje guhita tubajyana ku bitaro. Ubu ngubu uyu munsi ni uwo gushinguraho, ahubwo nawe ushaka kubaherekezaho wahamagara 0793000842, noneho iyo nimero yabasha kukurangira ahantu urajya gushingurira. Mu by'ukuri biteye ikibazo, mwihangane, ariko twese niyo nzira, kuko twese niyo nzira n'ubundi. Reka mbashimire, nkomeza kubihanganisha kubw'iyi nkuru mbi yatugeze mu matwi. Ntabwo byoroshye kuyumva, ariko mwihangane, nta kundi, twese niyo nzira. Bivuze ko wakanda subscribe kugira ngo ujye ubana mu makuru, tujye tubana mu makuru yose kuri iyi TV ya Rumazi Miss TV. Sawa, murakoze. Ako nyine mwihangane ni ibibazo. Niba hari n'abo muri uyu muryango bari kutwumva, turakomeza kubihanganisha. Muhumure, Imana yabajyanye mu ijuru, kuko nta kibi twari tubaziho. Muhumure kandi mukomeze kwihangana.